ucyumvishwe bituma njye ko hahiye koko bimeze bite ariko ndatwika no no Exination Studio bantu banje mambo vipi mumeze mute mureke dusaza Afrika mureke dusaza Afrika Exination in association with Rock Entertainment barakazanye sibyo no no Exination ifatanije na Rock Entertainment turifuza gufata sinema nyarwanda tukayishyira ku rundi rwego sibyo turabe asubundi turashyira sinema nyarwanda ku rundi rwego kangahe twayimaze kuyihashyira nari nibagiwe byari binjabutse Exination ibuke gukora subscribe kuri channel yacu ubundi hajye hahira rimwe koko bime hadashya Exination in association with Rock Entertainment bunabamenye nyuma amafaranga amuzos muramuzi sibyo naroki twifatiyemo korona Afrika ije yasari ari mbizi ni chama cye kubyo twabonye bantu banje reka dutangire filime yacu nabonye hari abivugisha ngo hadashya ariko hadashya nga noneho chama cye kubyo twabonye mushize twasize pampe asi iyi si yacu dutuyemo yatatswe harabayiteye the savior ni wowe wenyine watabara iyi si satani mama do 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 hey mama we ubutaka buramujabuka ubutaka buramujabuka guhagarara biranga sindi na stamina na stamina iri mu mubiri hari ikintu kibura hari ikintu kibura mu mubiri nuhagarara ukumva byanze aba yiteganirije naburaga urwunge naburaga urwunge buretse uzurebe nimara kurunywa ndabashuwazi nika harahira rimwe nubundi hano iwacu si kwisi si iwacu kanwa urwunge urebe ngo icyo kivejuru ndagikubitira hareba inzega nubundi ntiduteze kuramu yaradushekeje.